Alo? Yo! Te se shaka komisione? Wanze kwibateza itwe waje ukagurisha kano gatelefone kanje nkirira ko numva inzara inyishye. Sawa ndaje sha. Ugize uti nguraje. Acyo banguka ndanakuguriramo akantu k'igihumbi. Banguka. Sha ndaje kabisa. Agahumbi ndakaryamo. Ngomba kujya nyarya nkavuna. Ngo inzu. Umva inzu ndazifite nyinshi. Wewe banguka banguka mwana inzu zo zirahari wugira ikibazo banguka shagutse aga telefone se kazana ndebe n'ukuntu kameze dore naka nga niko aka nga akasubu ngumani reka ngushakira umuntu ugo bitatu gitatu mana shaka umpereza bitandatu ngiyumbu gisigara n'inkaragu inyama yanjye. Umva se fata bine nimba utabyemera dore nifitiye na gahunda. Nifitiye na gahunda ari umuntu ngiye gushereka akazu. Ubu ni n'uburunguru ugira akira. Umva se wikwivumba ariko ngaho ushaka umpa bine nta kibazo akira. Uruka bizange na wewe. Alo. We Benti. Aga telefone nakabonye mwana banguka nyine tugire kandi ka kantu akagura. Sawa bangu. No, no, uye bugumye aho ngaho ndaje nkuzanira amafaranga ari ribisi. Umva se kano gafone nyine karashaka icumi. Yes, we! Testing vuba vuba umpa amafaranga ngende dore ndimo ndiyumva. Tumari menshi rawatse nkagukubita kirindwi ntange nkiryohera. Ibyanje mwana. Urabona ino telefone we yangura ayo mafaranga. Cyekuze akira. Fatase. Akira mereza 185. Nunyinishe mana, nunyinishe. Ahera kanangira ni testing. Usa nyikubisase nago cyamenikara. Yo ngoje. Nizere ko atarakazu kamabwa ariko. Tari twaturi twaje unzanira ngo ni iki. Bangu kabangu. Naho bundi se inzu ndayifite sibyo ahubwo wowe urafite amafaranga atari bya bindi byawe ndabiza ubushaka inzu wungukamo miliyoni ngaho ziba nabyumva kugura inzu sibyo ikingenzi nuko ibiri ahantu ku muhanda uzahita ubona undi mukiriya sibyo. Okay kandi amafaranga ndayafite nizere ko atari cyari cyakarwana amashumbu rugiye kumva nagusabye inzu ntabwo nagusabye ibyari uri kunyumva neza bigenda ngiye inzu nyikwereke. No problem. Boss, urabona ni inzu igisenge ni inzu zigezwe. Boss, nizere yuko utanga amafaranga nawe. Urayijora iki? We, nari nakubwiye iyi ni inzu wambwira ngo wa mukinga. Akubu komisioneri ndakareka noneho. Se kandi we ninde? Ara, komisioneri. Imeze gwe kabisa ndapfuye kabisa yibaba wi. Iki? Mwana cyakira ndaya kabisa ndekene. Aka kandi ayo wanti yose ndayo. Indaya. Cyaje katagira ubyumva mana vuga gakye. Ni ibihumbi 10. Eh, sha kabisa gira vuba gira vuba. Kandi muri vuga. Yes we. Safu. Ndaje ndabikora iminota 5 duhita tubona ibyaho mubikorera n'uwambaze nimubonanira kujyana sawa. Urumva ni iki wewe n'umuziko nakwihereye urumva nta bintu bya komisiyoneri nana n'ubwari neza mana si byo si wowe n'ubuta uzahana n'ibyo wowe nzanye mu isaka nare nane nane byo. Thank you.
man, mumi jumbi changi jumbi. Watugurizes? Umu komisioneri ndaburetse. Ngahozi. Nani kindi kintu cyakoraga? Naye andara na nyimwaye.